Nsenga muri ADEPR. ADEPR. None se ya ndaya yogeje Yesu ibirenge wabuyize? Yogeje ndi? Yesu ibirenge. Ubwo ndakeka. Hey, y'all, come look at this. Nimba ukeka yitubwire twumve. Iyo ndaya ni ajya nimba yitwa Rusi, ntabwo mbi. Iruzi. Yesu uramuzi? Oya. Okay, ni wa muhungu wanyu Kevin kuri MT Show TV, tukaba tugiye kuganira n'urubyiruko rutandukanye n'abari mu kazi kagiye gatandukanye. Njye motange nitwa Kevin, hari utubazo nashaka kugenda nkubaza. Nimba nta kibazo. Wowe witwa nde turi kuvugana? Nanjye nitwa Muhirwa Gilbert. Nanjye banyita Eric. Emmanuel. Yitwa Stella. Nitwa Moise. Nitwa Nayavuze Olivier. Protogene. Njye nitwa Arsene. Muhirwa Gilbert, mu kazi k'ubumotari buri munsi uhura n'ibyiza, hari n'ibibi, ariko uracyashima Imana ko ukiriho. Nanjye hari ikibazo nshaka kukubaza kigendanye no ku Mana. Ati ya ndaya yogeje Yesu ibirenge bayita ngo iki? Mariya Magadalena. Mariya Magadalena. Ushaka kubaza ibibazo bibiri nimba nta kibazo. Nta kibazo. Ese ya ndaya yaba yarogeje Yesu ibirenge waba uyizi? Hey, y'all, come look at this. Wapi, ntayo nzi. Ukora ibijyanye no gucuruza amagi ndabibona. Ujya gusenga? Yego. Ngiye kukubaza ikibazo kimwe kijyanye no nk'ukuntu ujya gusenga. Nimba nta kibazo. Nta kibazo. Yesu uramuzi? Oya. Ntawe umuzi Yesu? Eh. Reka reka. Akanyanga mu mutaranda. Stella, utuye muri Gisozi? Yego. Ko hari utubazo tubiri nshaka kubaza nimba nta kibazo se. Nta kibazo, mwambaza nkare. Urasenga? Ndasenga. Usenga muri irihe dini se? Nsenga muri ADEPR. ADEPR. None se ya ndaya yogeje Yesu ibirenge wabuyize? Yogeje ndi? Yesu ibirenge. Ubwo ndakeka. Hey, y'all, come look at this. Nimba ukeka yitubwire twumve. Iyo ndaya ni ajya nimba yitwa Rusi, ntabwo mbi. Iruzi. None se ya ndaya yaba yarogeje Yesu ibirenge waba uyizi? Ni iyihe? Bita Songo mbona wewe songa libala ugoye songo mbona wewe mbona wewe mobali na ngai. Byagoranye ya ndaya yogeje Yesu ibirenge waba uyizi? Y'all, come look at this. Oya, ntayo nzi. Nta nubwo wagerageza se? Sha, wapi kabisa. Akanyanga mu mutaranda kakuroga. Hey, y'all, come look at this. Arsene, none se utuye muri Gisozi? Ujya gusenga se? Ko hari ikibazo nashaka kukubaza se nimba nta kibazo nimba usenga. Nta kibazo wakimbaza. Ya ndaya yogeje ibirenge Yesu waba uyizi? Kasongo yeye Ikirenge Yesu. mobali na nga kasongo mbona wewe Njye numva ko ari songa libala ugoye. Umva wowe ko ari umupfakazi gusa ntabwo ubizi neza. Hey, y'all, come look at this. Protogene, ubituye muri izi za Gisozi? Ko ari utubazo nashaka kukubaza tujyanye n'ubuzima busanzwe nimba nta kibazo. Samuredi, nta kibazo. None si usenga se? Urasenga, uzi ujya unasoma Bibiliya? Rimwe na rimwe. Ngiye kukubaza akabazo kagira kati ya ndaya yogeje ibirenge Yesu waba uyizi? Hey, y'all, come look at this. Oya. Ntayo uzi? Ntayo nzi. Nta n'uyo ukeka se yaba yarogeje Yesu ibirenge? Ndayikeka ariko ntayo nzi. Iyo ukeka ni iyihe? Iyo ukeka ni iyihe? Izina ntabwo ntiyaryibuka ariko irahari. No! God, please, no! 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 Ariko ndashaka kukubaza ngo nk'ubu ngubu ni nk'ikihe kintu wabona cyagukura kuri moto? Ikintu nabona cyankura kuri moto numva cyasimbura se umurimo Umurimo wo gutwara. kijyanye n'akazi? Kijyanye n'akazi. Mbonye nka perime y'imodoka nkabona ungirira icyizere akampa iyo modoka nkajya nyitwara, byanshimisha nyine, nkaba mpinduye akazi wenda nkava mu ntambwe imwe nkajya mu yindi. Birumvikana buri wese ashaka kuva ku ntera imwe ajya ku yindi. Nk'ubu ngubu nanjye ubu ngubu uri kumbona gutya hari ahandi nshaka kugera, ariko nkawe Imana izabigufashemo iyo modoka uyigeraho cyangwa iyo perime uyibona. Murakoze. Murakoze cyane, Imana izabidufashemo twese tugende tuzamuka nyine. Ubuzima niko bwubatse, tuba tugomba kuva kuri escalier imwe tukagera ku yindi, tugenda tuzamuka. Turangiza na kano kaganiro twari dutangiye, hari ikindi kibazo kimwe nshaka kukubaza byita birangira. Iyo urushinge mu isaha haba harimo inshinge, nimba urushinge rumwe ruri kuri 12 rw'isaha, rw'iminota ruri kuri 3, ubwo turi sangahe? Ubwo turi saa 6:03. None se ubu ngubu wambaye isaha y'urushinge, twimagine ko wambaye isaha y'urushinge, urushinge rw'amasaha ruri kuri 12, rw'iminota ruri kuri 3, ubwo twaba turi sangahe? Saa 9. Saa 9. Wumvishe ikibazo neza? Yego. Ah. Urushinge rw'amasaha ruri kuri 12, rw'iminota ruri kuri 3, ubwo twaba turi sangahe? Urw'amasaha Ruri kuri 12, urw'aminota ruri kuri 3, twaba turi sangahe? Twaba turi kangahe? Urw'amasaha ruri kuri 12, urw'iminota ruri kuri 3, twaba turi sangahe? Twaba turi saa 6 na N'icya kabiri, turangiza n'ikiganiro, ntarebe wambaye isaha y'urushinge, ni urugero, urushinge rw'isaha ruri kuri 12, rw'iminota ruri kuri 3, ubwo twaba turi sangahe? Urw'isaha ruri kuri 12. Rw'iminota ruri kuri 3, ubwo twaba turi sangahe? Ah, tukaba turi saa 6 oya, ntabwo byakunda. Twaba turi saa 6:45. Oh, urakoze. Nta kandi kabazo ka kabiri ngiye kubaza, ugahita wikomereza urugendo niba nta kibazo. Ufite isaha y'urushinge? Ndayifite. Ehe. Urushinge rw'isaha ruri kuri 12, rw'iminota ruri kuri 3, ubwo turi sangahe? Ubwo turi saa 6:30. Turi saa 6:30. Wowe urakoze. Nta kanyanga mu mutara ndakakuro. Nashaka kubaza ikindi. Ufite isaha y'urushinge. Urusaha rw'iminota ruri kuri 3, urw'isaha ruri kuri 12, ubwo turi sangahe? Saa 6:15. Uri umujene wacu, ka tugendane n'ikindi gikurikira. Ufite isaha y'urushinge, ndabona unayambaye. Urushinge rw'isaha ruri kuri 12, urw'iminota ruri kuri 3, ubwo twaba turi sangahe? Saa 6:30. N'igice. None se ko mbona usa nk'umuhanzi, ni agatara kandi waba wifitemo wenda nko kuririmba cyangwa ikindi? Ndagafite. Dutemo kapera twumve kabisa. Tangira. None se ufite isaha y'urushinge cyangwa waranayibonye? Urushinge rw'isaha ruri kuri 12, urw'iminota ruri kuri 13, ubwo twaba turi sangahe? Urushinge rw'isaha ruri muri 12, urw'iminota ruri kuri 3, ubwo twaba turi sangahe? Twaba turi, icyo kirananiye. Birakunaniye. Urakoze nawe. Hakuze isaha. None se wakubaza ku bijyanye n'isaha niba nta kibazo? Ufite isaha y'urushinge? Hano nayo mfite. Hano nayo mfite. Oya, ariko warayibonye. Wambaye isaha y'urushinge, urushinge rw'isaha ruri kuri 12, rw'iminota ruri kuri 3, twaba turi sangahe? Saa 6:03. Urakoze. Aho izo fomu z'igipimiro rapa nshyizeho akadomo, muzicuza impamvu mwahetse indobo. Ubukene turakina rodiyo, dufite kati tukarira imbuto. Nyagasani yansutse ubuto revo ndiho mwakoramo nk'abana bato bagikoresha yoro, turakora hit kandi turi soro uva no cut muri toco nihe bakinnyi zo kurya inkoko muri bag mfitemo hatagira indapitsi itsambiraho mu bimina by'abari kuzima se umuzima ntuzambonamo. Ibintu byiza ntibisaba promo, kugera bike ntibisaba omo, ntitwahangana kigura views kandi igishoro mfite ari umudomo, ntibizima igifunga mudomo, reka ifaranga riganza umuhogo ku mutima atari igihumu kimbwira komeza ubikorere foko. Urakoze bro, urakoze kudutamo.